imurenge.com. Misa kwiga kangara turi mu bacuruzi bifu watwibwira ndetse ukatubwira n'ubujye mukora kano kazi kanyu hangaha mwebwe twanyaga dukeneye izi mushingwa dukeneye gukira cyuba kwasufite mufite ibiye bibazo cyane nizo bibazo nizo tureke kunyagirirwa hanze ni kibazo cy'ikiraro mwisanzure muvuge mwisanzuye kabisa ntahundi aka karere karimo abantu bakomeye bakwiriye kubakorera niki mubasaba tate niki mubasaba hano turasaba inzira nziza inzira itari mu rusi ubu mwaje uruzi aho nahanga hamazara tugera kandi twanyagira hano dukeneye inzu inzu batubakira amazu bana tate niki wavuga ubu waje uturutse tate aha hepfo niho twaturutse twebwe ku kabingo mbese ariko kabingo nta bantu bakomeye bayibamo bashobora kuba si wowe ngo gute tete abagabo baratwanze banga ngo gute mama ikiraro nico dushaka n'inzu n'inzu duhagarara ngo tubacururizamo ntabwo dutareka imifuka hasi nawe urebe hano hasi umuntu wameze mu bwoba dutareka imifuka hasi kunyagirwa ahangaha gusa mbese murabwira iriya mishinga n'abantu bafite ifaranga baze bashora ifaranga zabo ahangaha kugira ngo namwe babubakire uko niko kuri tugira amahoro menshi ubu tate waje uturutse hehe ukabingo hariya none ubwo urasubirayo gute ahangaha ko turacururiza mu bwondo twabuze inzu twabuze inzira ducamo ngo tuze gucuruza rero ngo turaza gushakira abana amakayi tukagarushaho kumunyu n'isabune n'amavuta ntiwumva nawe ibyo bintu biratugoye kandi biraturuhije uruzi ngo nacyo ni ikindi kibazo gikomeye nicyo kibazo gikomeye kandi icyo kibazo gikomeye nawe wahaca wareba madana uwo waje uturutse madana nawe mwebwe mwaje muturutse mwaturutse madana mwaturutse madana akazi kameze gute imurenge.com